Turabaramukije inshuti bakunze ba Patches TV na Radio Maria Rwanda. Tubahaye ikaze mu kiganiro sobanukirwa no kwemera kwawe. Muri uyu mwanya nkuko mwagiye mubidusaba, dufite insanganyamatsiko yihariye kandi ijyanye cyane cyane n'ikiganiro giheruka, ikarushaho kucyuzuza kandi ikagiha n'icyerekezo. Muri iki gihe hari benshi bakeka ko umuntu yo yemera kubaha Imana byaba bihagije. Nyamara siko bimeze. Ndetse ni ngombwa ko umuntu acengera ibyo yemera, akarushaho kubizirikana. Muzi neza umurongo uyobora iki kiganiro ngo muhore mwiteguye guha igisobanuro umuntu wese uzababaza ibyerekeye ukwemera kwanyu. Utanga igisobanuro nuko abasobanukiwe n'ibyo nyine ari kuvuga. Yewe twanavuga ko na Yesu Kristo ubwe yoza ibirenge by'intumwa yarazibwiye ngo aho mwumvise ibyo maze kubagirira, kumva ari ikintu gikomeye. Ndetse ubwenge bwa muntu ni impano, kandi ntabwo twahawe iyo mpano kugira ngo tuyishyire mu mifuka no kugira ngo tuyikoreshe. Tubivuga kenshi ko ukwemera kimwe n'ubumenyi ari nk'amababa abiri afasha umuntu kuguruka agana Imana, asanga Imana ye, asanga umuremyi. Kandi dufite ibaba rimwe ntabwo twaguruka, yaba ukwemera gusa n'ubwo bumenyi. Uko Papa Yohani Pawulo II abivuga, ni ngombwa ko bijyanirana kugira ngo tubashe kuguruka, tubashe gusanga Imana, cyane cyane ko yabiduhayemo impano, ndavuga bwa bumenyi. Ariko n'ukwemera nabyo ni impano. Ubushize twabigarutseho. Teologiya rero ntabwo ari umwihariko w'abapadiri cyangwa se w'abihaye Imana. Twese duhamagariwe kugira uko ducengera ibyo twemera, kandi tukiyibutsa n'aya magambo navugagaho, guhora twiteguye gutanga igisobanuro cy'ibyo twemera. Ese teologiya hari icyo imariye imbaga y'Abanyarwanda, cyane cyane muri iki gihe, dore ko iyo teologiya ikorerwa abantu runaka kandi igasubiza n'ibibazo by'icyo gihe? Ni uwuhe mwihariko teologiya ya Kiliziya yaba ifite ugereranije na teologiya y'abandi, abayisilamu, abaprotestanti, kimwe n'andi madini? Hari umwihariko uhari? Ese ko leta yacu, ndavuga leta y'u Rwanda, yasabye ko abantu bigisha iyobokamana bakwiye kuba baraminuje muri teologiya, ibyo byo bisobanuye iki mu gihugu cyacu? Icyo gihe yanabikoze amadini amaze kwemerwa mbere gato ya COVID-19, amaze kubarirwa mu bihumbi 2,000. Urumva ko ni menshi cyane. Muri kiganiro ibyo bibazo turabisubiza, tukaba dufite abatumirwa 3 badufasha kumva neza iyo ngingo yerekeye ukwemera kwacu n'ubuhanga mu by'Imana, uko bifasha yaba Abanyarwanda kimwe n'abantu muri iki gihe. Jewe uyoboye ibiganiro ni Padiri Jean de Dieu Tumushimire. Tukaba twakiriye abatumirwa bacu 3. Uwo mberaho ni umushyitsi mutamenyereye cyane muri studio zacu, ni Padiri Marcel Uwineza. Mwaramutse abadukurikiye. Mwaramutse, muraho. Ni ibyishimo kuba hano kuri Patches TV ndetse no kuri Radio Maria. Nyagasani mwese akomeze abaho umugisha. Padiri, ndagushimiye muri yo ndamukanyo ukituramutsa rwose. Ndashaka kuyiherekeresha akabazo gatoya, ubundi nk'umusaserdoti, ikintu wumva kiguteye ishema muri Kiliziya ni iki? Kibanze wumva gikomeye ku mutima ukomeyeho, ukagira uti muri Kiliziya mu magambo make ikintu kinteye ishema, dore ko biragaruka mu nsanganyamatsiko ya none. Urakoze cyane. Ikintu kintera ishema kurusha ibindi ni ukwamamaza Yesu Kristo. Ndetse umwe mu bahanga mu by'Imana, Thomas d'Aquin cyangwa Thomas Aquinas, bigeze kumubaza bati, wanditse ibintu byinshi ubigarukaho cyane, abantu bazakwibuka, wandika Suma n'ibindi, ariko mu bindi bintu bigufata ku mutima cyangwa se ubishyize ku murongo, ni iki kintu kibanza? Hanyuma arareba, asubiza umusekreteri we, aramubwira ati, none nisi te domine, ibindi byose bishobora guhita, ariko igihe nzakomeza gushaka ishyaka ry'Imana no kwamamaza Nyagasani. Nanjye rero ni icyo
ni icyo kindi ku mutima, ndetse nk'umuyezuwiti umugendanyi wa Yezu Kristo nta kindi nakwifuza atari icyo. Padiri turagushimiye cyane, iyo ndamukanyo ni nziza kandi tunyuze umutima. Nk'uko bivuze rero nakwibutsa ko uri umupadiri umuyezuwiti ndetse ufite impamyabumenyi y'ikirenga muri teolojiya wakuye muri kaminuza ya Boston muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubu wari umwarimu ndetse ukaba n'ushinzwe amasomo, umuyobozi ushinzwe amasomo muri kaminuza Gatolika Hekima College Nairobi muri Kenya. Ubu namenyesha abadukurikiye ko ugiye kwerekeza mu gihugu cya Libani, ariko ntuzahatinda kuko uzasubira no muri iyo mirimo. Wanyuze henshi rero, wanditse byinshi, ndetse muho wanyuze harimo n'iyi paruwasi ya Regina Pacis. Ukunze kubyishimira bikanagutera n'ishema. Uhamaze umwaka, diocese yasabye umuryango w'abayesuwiti ko uyifasha, kandi abakristo nabo bakunze kubyishimira. Ufite muri izo nyandiko nyinshi, hari itegerejwe cyane wise Reinventing Theology in Post-Genocide Rwanda, izasohoka muri Georgetown University. Tukaba tuyitegereje cyane, urumva ko ijyanye na teolojiya mu Rwanda, cyane cyane nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Nagira ngo rero nibutse abadukurikiye ko umusanzu wawe tutegerezanyije ishyushyu ryinshi cyane. Uwo nkurikizaho ni Padiri Pascal. Mwaramutse abadukurikiye. Yezu Kristo akuzwe kandi imugikomeze kugira icyumweru cyiza. Padiri Pascal, nakwibutsa ko uri umuyobozi wa seminari nto yitiriwe Mutagatifu Vincent wa Paulo Indera, kuko atari ubwa mbere singutindaho cyane, ariko abadukurikiye bakunze kwishimira umusanzu muduha. Nakurikizaho Padiri Tarcisse Gatare. Mwaramutse abadukurikiye. Twongeye kubasuhuza inshuti bavandimwe ba Pacis TV na Radio Maria Rwanda, kandi dukomeza kubifuriza ibihe byiza n'icyumweru cyiza. Padiri Tarcisse Gatare, nakwibutsa ko ukorera ubutumwa muri paruwasi ya Kicukiro, kandi nawe umusanzu wawe yaba hano kuri Pacis TV, kuri Radio Maria Rwanda, abakristo barawumenyereye bakanawishimira, bagahora badusaba ngo ugaruke kenshi. Ubwo rero yewe nsorejeho, nagira ngo ngusabe udufashe kwinjira neza muri insanganyamatsiko, usa naho inguni zose z'ikiganiro utwereka aho ziri. Urakoze Padiri Jean de Dieu. Iki kiganiro koko kiradufasha kuzirikana umwanya w'inyigisho za teolojiya mu buzima bwo umusaseredoti, ariko by'umwihariko mu ikenerabushyo rya Kiliziya, kuko umuntu agomba kugira aho ahera, agomba kugira icyo nawe avoma mu Mana kugira ngo abone icyo aha abandi. Ndatangira ngira nti reka twibuke ijambo rya Yezu Kristo ugira ati muzamenya ukuri maze ukuri kubahe kwigenga, nk'uko tuyisanga mu Evanjiri ya Yohana. Mu by'ukuri umuntu ntashobora kubaho yisanzuye yatabonye urumuri ku bibazo by'ingenzi bijyanye n'imibereho ye. Kumenya aho ava n'abagana, kumenya inkingi zihamye zubakiyeho ubuzima bwe, kugira imyumvire ihamye ku biranga amateka n'imibereho ya muntu, ari ukureba ibimushimisha n'ibimubabaza, ibyubaka ubuzima n'ibibangamira, kuzirikana ku buzima n'urupfu ndetse no ku buzima nyuma y'urupfu. Ibyo ni bimwe mu bituma iyo umuntu abashije kwibonera urumuri nyakuri koko abona rya hirwe yifuza, ariko hirwe nyakuri tuzi yuko ari umukiro nyawo kandi wa muntu ni ukumenya Imana, nk'uko Paulo yatwibutsa mu ibaruwa yandikiye Timote ati icyo Imana ishaka nuko abantu bose bakira kandi bakamenya ukuri, kuko rero Imana ni imwe rukumbi, ni umuhuza w'abantu n'Imana akaba umwe, ni Yezu Kristo umuntu nyirizina witanze ngo abe incungu ya bose. Na Mutagatifu Augustine yize kubigarukaho avuga ati Nyagasani koko waturemye utwerekejeho, umutima wacu ntushobora kunyurwa byuzuye utari muri wowe. Ibyo twashakashaka byose rero, ibyo twakora byose, iyo tutagize amahirwe ngo tubone uburyo bituganisha mu Mana, biba bicagase. Kandi na Papa Francisco akunze kubigarukaho ati ibyo waho umuntu byose ntumuha Imana bumuha igicagate. Ubwo ni kuba yemera n'abatayemera. Kuba yemera n'abatayemera kuko yibagezaho, ariko wenda urugendo rwo kugira ngo ayemere rukaba rukiri rurerure.
ukwemera kwa kiliziya rero ubumenyi n'ubuzima, ukuri n'imibereho ya muntu ni indatana. Muri ibyo bibazo shingiro twakomojeho, hari ubwenge bwa muntu bugerageza kubonera igisubizo, ariko hari n'ibikenerera urumuri ndengakamere rushingiye ku kwemera. Niyo mpamvu umuntu nyine atanyurwa no kumenya gusa ibintu ibi n'ibi ngibi akenera mu buzima bwa buri munsi, kuko ashobora kumenya isi, ashobora kwimenya, ashobora kumenya imiterere y'ibindi binyabuzima, ariko ibyo ngibyo ugasanga hari aho bitamugeza. Bikeneye rero yuko kandi ibyo byose yiga, ibyo byose amenya, ubumenyi bwose bugira umujyo umwe, kuko umuntu ntashobora guhagararira gusa ku bwenge ubu n'ubu, kukuru kunuku, kubumenyi ubu n'ubu ngubu, ahubwo agashaka ikintu kibuhuza. Ikibuhuza rero mu myumvire ya kiliziya ni uko urenga ubumenyi bikaba ubuhanga. Na teolojiya rero mu byo ishakisha n'ubwo buhanga, ariko ubumenyi n'ubuhanga ubwo bitandukaniye. Ubumenyi ni ubucukumbuzi, ubuhanga ni uburyo bwo gusesengura no kumva ubuzima, ariko bishingiye kuri ubwo bucukumbuzi bikanaburenga. Ubuhanga ni ubuyobora ubuzima bw'umuntu, ni ugufasha umuntu kumva aho byose bishingiye n'aho byose bikwiriye kubakirwa. Teolojiya rero nyine irenga ubumenyi busanzwe, igafasha umuntu kugira ngo ubuzima bwe n'ibyo byose amenya, n'ibyo byose yiga, n'ibyo byose ageraho, ashaka ikintu kibihuza, kuko umuntu n'umwe ntabwo ashobora kubaho afite ukuri gutatanye kutagira aho guhurira muri we, kuko muri we akeneye urwo rufunguzo rwatuma arushaho kumurikirwa kandi no kunogerwa n'ubuzima bwe n'urugendo arimo hano ku isi. Niyo mpamvu teolojiya atari iy'abantu bemera Imana gusa, ntabwo ari abantu bacukumbura iby'Imana gusa, burya no gufasha abantu no mu biganiro ndetse by'ubuhanga, kuko icyo gihe abanyabuhanga bundi, abanyabwenge bundi bashobora kuvuga bati ariko mutubwire mwebwe icyo mwatwongereraho. Kandi kuko ni siyanse, ni siyanse ariko ifite umwihariko, kubwira umuntu rero yuko ushobora kuminuza mu bintu byose, ariko bigomba kugufasha kugira ngo noneho binagufashe kugira ya myumvire y'ubuzima ituma na bya bibazo wowe umunyabwenge w'isi udashobora kubonera ibisubizo, wakwemera yuko hari ababigufashamo kandi hari inzira byanyuramo kugira ngo bihuze na bwa bumenyi bwawe, bityo ube umuntu koko wuzuye. Ubwo buhanga rero bukomoka ku Mana kandi bucukumburwa n'abasesenguzi ba teolojiya, tuzi ko bushingiye mbere na mbere ku ijambo ry'Imana, ku mahame y'ukwemera, depot de la foi, cyane cyane ari mu ruhererekane rwa kiliziya ndetse no mu buzima nyirizina bw'abakristo, kuko buri ijambo ry'Imana ntabwo ari igitabo cyanditse gusa, hari ubuzima bukibanziriza ndetse n'ubuzima bukomeza nyuma yacyo. Niyo mpamvu ibyo byose bigira uburyo bimurikira umukristo kandi bikamurikira n'ushaka kumva koko Imana iyo ariyo. Ariko hari n'ubuzima nyirizina bw'abantu cyane cyane by'imbaga y'Imana. Niyo mpamvu ukora teolojiya agomba kubasha no kwinjira no gusesengura ibyishimo, ibibazo, iby'abantu barwana nabo, ibyifuzo byabo, ibibabangamiye, kugira ngo ashake uburyo yabiheraho, hanyuma akabaha urufunguzo rwabimurikira. Kuko niba Yesu Kristo yarigize umuntu agasangira byose natwe muri byose uretse icyaha, ni ukugira ngo n'ubwo buzima bwacu bwa buri munsi dushobore kubona urumuri muri we. Kandi nk'uko babivuga nyine muri Yesu Kristo niho hariho urufunguzo rw'ibera rw'ubuzima bwa muntu. Padiri, uranyibukije buriya se ubundi ukwemera kwabanjirije teolojiya? Kwemera kubanziriza teolojiya, ubwo teolojiya ije gucengera uko kwemera. Gucengera uko kwemera, ko kwemera mbere na mbere ni ukwemera Nyagasani Yesu Kristo, ni ukwemera Evanjiri, ni ukwemera urupfu n'izuka bya Nyagasani Yesu Kristo, hanyuma ukagerageza no gushaka kubisesengura. Ukurushaho kwemera ni kurushaho no kumva, no kurushaho gusobanukirwa niko byongera ukwemera kwawe. Ariko ikibanza cya mbere ni ukwemera. Niba uri umuteolojiya adafite ukwemera, yabashakashakisha nyine ubwenge ariko budafite ipfundo. Niho bavugaga ko n'abandi bantu basanzwe bashobora kujya muri teolojiya, ariko iyo iri kubura n'uko kwemera iba ibuze ikintu cy'ingenzi. Ni nayo mpamvu ubundi teolojiya umuntu anayikora yemera kumurikirwa na Roho Mutagatifu, kuko nyine uvuga Imana, tuzi ko Imana iturenze, tuzi ko Imana tutayishyira mu bwenge bwacu ngo tuyisobanurire, ariko twemera ko ari urumuri rudufasha kugira ngo dukoreshe n'ubwenge twinjire muri urwo rumuri. Ngira ngo Pawulo Mutagatifu arabigarukaho
avuga ati ibyerekeye Imana biraturenze ariko twahawe Roho Mutagatifu. Ati ni twebwe rero Imana yabiseruriye ubwo Roho Mutagatifu wayo, kandi uwo acengera byose kugeza no ku mayobera y'Imana. Ninde wamenye amabanga y'Imana uretse Roho wayo nyine? Twebwe si ubwenge bw'isi twahawe, ahubwo ni Roho ukomoka ku Mana twahawe, kugira ngo tumenye ibyiza Imana yatugabiye ku buntu. Ibyo twabibigishije tutifashishije imvugo y'ubuhanga bw'abantu, ahubwo twishingikirije ubuhanga bwa Roho uduha gusobanura ibya Roho mu magambo abigenewe. Uvuga ko rero kwa kwemera kumurikira Roho Mutagatifu niko gufasha ushakashaka n'usesengura ibyanditswe bitagatifu, usesengura uruhererekane rwa Kiliziya, kugira ngo abashe koko kubihuza n'ubuzima nyakuri bw'abantu. Kandi tuzi nk'uko tubivugamo n'agakwemera Roho Mutagatifu n'ukuri, niwe Imana yakoresheje kugira ngo amurikire abahanuzi. Akunda kubivuga ngo Roho Mutagatifu adufasha kumva Yezu, Yezu nawe akadufasha kumva Imana Data. Urundi rufunguzo rwa Gikristo rutuma umuntu yumva itandukaniro ndetse n'ihame ry'uwo bushakashatsi, nuko atari ubushakashatsi bugendera ku cyadufasha gusa nk'abantu. Ngira ngo Paulo nabyo hawe bigaruka ati koko rero nta kindi nashatse kwibandaho usibye kubamenyesha Yezu Kristo, kandi Yezu Kristo wabambwe ku musaraba. Ntabwo ari ubwenge bufasha umuntu kwiberaho neza hano ku isi, ahubwo n'ubwenge bufasha umuntu kumva Yezu Kristo, kandi Yezu Kristo wabambwe ku musaraba. Ariko ntiyawigezeho tuzi ko yazutse. Hari uwigeze ngo gucokoza mu theologien philosophe Kierkegaard, mubaza atari ku bundi buriya wavuze kuri mwarimu wa theologia mu by'ukuri umva ari muntu cyumva wamusobanura iki? Avuga ati rero buriya mu mvugo yoroshye ni umuntu wigisha kubera ko hari ubambwe. Yigisha ashingiye ko wabambwe, kuko nyine inyigisho zidashingiye kuri uwo nguwo ntacyo zaba zifashe. Urumva ni nk'igisubizo cy'ubushotora nyine kugira kumvisha ko ntago ari umuntu ushakisha ubwenge ni umuntu uhera kuri Nyagasani Yezu Kristo wapfuye kandi wazutse. Inyigisho za teologia cyane cyane ushaka kuzinjiramo no kuzisesengura agomba kumenya ko ari umuhamagaro mu yindi, ni uburyo agira uruhare mu kunganira izindi nzego za Kiliziya kugira ngo Kiliziya ibashe gusohoza ubutumwa bwayo bw'ikenera bushya. Ntabwo ariko buri gihe uwiga teologia cyangwa uyisesengura agomba kuba afite n'ubutumwa mu ikenera bushya, kuko tuzi ko n'abarayiki bigisha kandi biga teologia ariko wenda badafite uruhare rwihariye mu butumwa bwa Kiliziya. Ariko ko gusesengura kubereyeho gufasha abigisha noneho kugira ngo babone ipfundo rihamye ryo kugira ngo bayereho bigisha ibyo bigisha. Ntabwo umuntu yigisha gusa akurikije uko yabyutse, ahubwo aravuga ati reka dusesengure ivanjiri, reka dusesengure ihame, reka dusesengure iki kibazo kiriho mu mateka y'abantu, hanyuma turebe uburyo twakibonera urumuri. Ntatinze wenda nagiye kuvuga ngo niyo uri umuhamagara hari n'igihe umuntu ashobora kujyamo atari byo akwiye kujyamo. Ntabwo bigarukeho bagira yavuze kudufasha kurushaho. Nyine hari abagenda bakora teologia ahubwo ikatuma batukwemera. Ubwo rero kuvuga ngo ntabwo ari umuhamagaro, ahubwo wenda yagiye we ajyanyemo imyumvire cyangwa ibitekerezo bye, cyangwa se wenda yibwira ko ashaka kugira ngo ajyane ibitekerezo bye ajye kubishimangira mu myumvire ya Kiliziya. Ngira ngo Thomas Wakin Padiri Marcel yavugaga ni bakora bavuga ati nemera kandi numva koko ibyo nkora muri teologia ari ubutumwa, ari umuhamagaro nahawe, kuko ufasha abantu kumenya ukuri, gufasha abantu gusobanukirwa n'ukuri ko kuganisha ku Mana, ni umuhamagaro ukomeye, ariko ni umuhamagaro nyine twumva ufite n'izindi nshingano usaba. Araza kudusobanurira ubundi teologia nyine nka science nayo ifite uburyo ikoresha, ifite metode yayo, ifite ibyo yiga ibi n'ibi ngibi, ariko icyo abantu bakunze kugarukaho nuko muri iki gihe cyane cyane by'umwihariko itagomba kwibagirwa ibihe abantu barimo. Ntabwo ari nka cya gihe abantu bajyaga bagenda ngo bajye kujya impaka ku gitsina cy'abamarayika sur le sexe des anges. Ngira ngo nk'uko papa bivuga aravuga ati mu ibihe turimo ubu ngubu ntabwo ari ibihe gusa birimo impinduka nyinshi, ahubwo ni
ni igihe cy'impinduka y'igihe. Ce n'est pas seulement une époque de changement mais un véritable changement d'époque, kuko hari ibintu byinshi byaziye rimwe byinjira mu mateka y'abantu ndetse bisa nk'ibihungabanya uburyo abantu barasanzwe kubaho, ku buryo bikeneye urumuri rushya, bikeneye kandi yuko abantu bagerageza koko kubyumva kandi bakabyumva bahereye ku Mana. Niyo mpamvu rero no muri ubwo gusesenguzi bw'ijambo ry'Imana ni ngombwa no gusesengura ibyo bihe turimo. Yesu muri iki gihe ibibazo abantu bafite ni ibihe, babayeho bate, ni gute ibyo bibazo bibagonganisha wenda n'abandi cyangwa se bibangamira imyumvire yabo y'Imana, ni gute rero umuntu yabafasha kugira ngo nubwo ibyo bibazo biriho ariko bitazatuma bageza aho bakwibwira yuko Imana itakiriho, kandi tukirinda kuba twagwa muri wa mutego wabumva yuko nyine kugira ngo ijambo ry'Imana ariko ryasubiza gusa ibibazo byacu bya hano ku isi by'ako kanya, kuko umukiro wa muntu ni ubuzima bw'ejo hazaza, ni ubuzima bwo kubana n'Imana. Ntabwo ari ukuvuga ngo kuri iyi si natunze natunganiwe ubwo ngubwo Imana turi kumwe, ariko nuri mu bibazo nuri mu ngorane ntabwo Imana imutererana, kuko Imana ntabwo yahunze ibibazo, ntabwo yahunze umusaraba, ahubwo yarawakiriye kandi iwuduhaho ikimenyetso cy'uko natwe twunze ubumwe nayo dushobora kunyura mu musaraba, ariko tuzi ko ari umusaraba uzatuganisha mu ikuzo. Ibyo rero dukeneye kugira ngo turusheho kuzirikana, kandi Padiri budufashemo ni ukumva umwihariko w'ubwo bumenyi, uburyo bufasha Kiliziya mu gusoza ubutumwa bwayo hano ku isi, by'umwihariko bufasha abakora ubwo butumwa bwa buri munsi kugira amahame shingiro asobanutse, kandi no kubona imvugo abantu b'iki gihe bashobora kumva. Kuko Papa Mutagatifu Jean 23 Yohana 23 atangiza Concile Vatikani ya kabiri yavuze ati hari amahame dufite dukomora ku bakurambere bacu, ariko n'uburyo bwo kugira ngo ayo mahame tuyamamaze. Iki gihe tugezemo rero gikeneye kugira ngo tubone imvugo ishobora gusobanura ya mahame adahinduka, ariko mu buryo yakumva n'abantu bari mu bihe byahindutse. Ibyo rero ni inshingano ikomeye. Dusaba nyine kumenya gusoma bya bimenyetso by'ibihe, dusaba kumenya kubanza gutega amatwi abantu mbere yo kubabwira, burya hari igihe umuntu yumva hari byinshi yababwira ariko nyamara atarabanza kumva ibyo bakeneye ko yababwira, kuko burya mu muryango wa Israeli no mu Evanjiri tega amatwi Israeli, kandi buriya na Yesu Kristo icyo yabanjije gukorera abigishwa be ni ukubashyira iruhande rwe, bakaba hamwe nawe, bakabamutega amatwi, bakitegereza ibyo akora, hanyuma nyuma bakazabona aho bahera n'abakora ubutumwa bwabo. Bitandukanye n'abandi bavuga ngo ntabwo bize wenda ubumenyi bwo hanze aha, ariko ntabwo wamenya Imana kurusha umuntu wabanye na Yesu Kristo imyaka 3. Niyo mpamvu nyine ugomba kugira ubwo bumenyi, ariko twavuze ko ari ubuhanga nyirizina bukomoka ku Mana, noneho ukabona aho uhera kugira ngo nawe ushobore kuba wafasha abandi kwinjira muri urwo rugendo, kuko kwemera n'urugendo umuntu akorana n'Imana, ariko n'urugendo umuntu afashwamo n'abandi kandi yijizwamo n'abandi. Numva rero muri makeya naho twakwifuza yuko abahanga muri teolojiya, abasesengura teolojiya, abacengera ukwemera banadufasha kugira ngo gusubize ko ibibazo turimo nk'abakristo, ariko atari ibibazo bya hano ku isi gusa, ahubwo ari ibibazo bidukingurira ejo hazaza mu ijuru. Murakoze. Yego, ndagushimiye cyane Padiri, uduhaye ishusho rusange y'iki kiganiro, ndetse hari n'icyo ukomojeho gikomeye ko iyo teolojiya cyangwa se ubwo bumenyi mu by'Imana bushingiye kuri Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo ni ikibazo cy'umubano, ni ikibazo cyo kubana na Yesu Kristo. Iyo siyansi irihariye, cyangwa ubwo bumenyi burihariye. Padiri Marcel, akanya n'akawe noneho kugira ngo utazure ku buryo bwihariye, ndetse banavuze ko mu kumenya ibibazo byihariye by'iki gihe turimo si mu Rwanda gusa no ku isi yose. Nakwibutsa ko uri n'umwe mu bagize inama y'ubwanditsi ya Civiltà Catholica, ni ikinyamakuru kimenyerewe gikomeye ku isi, gikorera i Roma, sibyo? Mufata umwanya rero wo kureba ibibazo abantu bafite muri iki gihe ku isi yose, ariko wagize n'umwanya wo gufata wagize n'akanya kihariye ko kureba ibibazo noneho byihariye byo mu Rwanda, uri buze kugenda bigarukaho. Ariko mbere yabyo rero
warigeze kuvuga icyo kinyamakuru kugira ngo umuntu yumve ubu ngubu gisigaye cyandikwa mu ndimi hafi zikoreshwa n'abantu benshi, ni ukuvuga ubundi ururimi rw'ibanze ni Igitaliyani, ariko kiri mu Gifaransa, kiri mu Cyongereza, kiri mu Cyarabu, kiri no mu Gishinwa no mu Gisipanyolo. Ni ukuvuga ngo ni uko izo nyandiko zabo kandi bavuga ko ziba zabanjijwe no gusuzumwa ni Roma kugira ngo hatazamo uburyo zayobya abantu rimwe na rimwe, ariko n'inyigisho zishobora gufasha n'abandi hirya no hino kugira ngo babone uko basesengura bya bibazo twavugaga. Yego, nagiye gutinyuka kuvuga ko ari kimwe mu binyamakuru biremereye cyangwa se niba atari cyo kiremereye mu bijyanye na teolojiya muri iki gihe. Tugutezeho rero umusanzu mwinshi, ariko mbere yabyo ubundi teolojiya ni iki? Ni gute iyo teolojiya y'icyerekezo umuntu wuzuye? Nyakubahwa Padiri Marcel, akanya n'akanya. Murakoze cyane kuri Padiri Jean de Dieu uyoboye iki kiganiro ndetse uyoboye Pacis TV, Padiri Gatare umaze kudushyira muri iki kiganiro, ndetse na Padiri Pascal. Ni ibyishimo kuba hamwe ndetse n'abandi bose badukurikiye. Padiri Gatare amaze kubisesengura neza, ariko nagira ngo nongereho noneho tunakomeze. Se ubundi teolojiya ni iki? Reka mbanze mpere ku cyo bamwe bashobora kwibaza icyo teolojiya atari cyo. Gushaka gusesengura iby'Imana, nagira ngo mbibutse ko kwiga iby'Imana ntabwo bivuga ko umuntu aba ari mata igihe. Ntabwo ari ukuta igihe. Gufata ubuzima bwawe kumva ko wifuza kuba wacukumbura ndetse ugasesengura iby'Imana, ahubwo yagombye kuba umuhigo wa buri wese. Icyo rero ni kimwe. Icya kabiri ni uko ndetse n'ayandi masiyanse n'ubundi bumenyi tushobora gushaka hari aho bugeraho bukagarukira. Hari aho rero dusanga ahubwo kurushaho gucukumbura iby'Imana bitanga n'urumuri ku bindi twiga. Bivuze rero ngo ugiye mu by'Imana ntabwo ari uko aba adashaka gutekereza, ahubwo ashaka kwemera gusa, ahubwo bimufasha no kugera ku cyo nakwita un niveau de transcendance, gushaka kurushaho kugera kuri. Hanyuma teolojiya ntabwo ari abapadiri gusa cyangwa se abihaye Imana gusa. Padiri Gatare yabigarutseho kugira ngo rero abadukurikiye babashe kumva ko ibingibi ahubwo ari ibintu buri wese yagombye guha umwanya, ndetse ndaza no kubigarukaho ku buryo twashaka n'amashuri afasha abantu kugira ngo n'abatarabihaye Imana b'abapadiri cyangwa se mu yindi miryango itandukanye nabo babigira ibyabo. Nagira ngo mbatumire ahubwo tuzafatanya. Ku kibazo cyawe rero Padiri Jean de Dieu, ese ubuhanga mu by'Imana cyangwa tugenekereje teolojiya ni iki? Teolojiya ni ubuhanga mu by'Imana bushingiye ku kwemera, gushaka kumva, gushaka gukunda, hanyuma gushaka no kwerekana icyizere cy'ahazaza. Nagira ngo ngaruke kuri ibyo bitatu, hanyuma nze no kubihuza. Ni nkaho ari izo nkingi eshatu nshaka kugarukaho. Ukwemera, gushaka kumva cyangwa se kumenya. Kimwe mu bintu byerekana ko turi abantu cyangwa bidusobanura ni uko umuntu yibaza ibibazo. Nous sommes des êtres qui se questionnent. We are questioning beings. Ibyo rero twibaza abo turi bo, aho twavuye, aho tugana. Muzi ko ndetse n'Abayisiraheli bajyaga bibaza, ariko ubundi twageze hano dute? Twageze mu Misiri gute? Twavuye mu Misiri gute? Ese Imana duteganiriza ni iki? Ubwo twaba tugiye no mu isezerano rya kera. Umuntu rero aribaza, ibyo bikadusobanura. Ndetse n'abahanga mu bya teolojiya, Thomas d'Aquin ageraho avuga ati kimwe mu kintu gisobanura umuntu ni uko Imana yamuhaye ubwenge, a mind. Ibyo bigatuma twibaza. Ariko noneho kugira ngo tunabishyire mu rwego bitaba ibintu byo mu kirere gusa, reka tubishyire no mu Ivanjiri. Benshi ntabwo nshidikanya ko bazi uwitwa Nikodemu. Waje agiye kureba Yezu mu Ivanjiri ya Yohani umutwe wa 3. Hanyuma abaza Yezu ati ariko nakora iki kugira ngo nzabone ingoma y'ijuru? Binjira mu kiganiro kirekire, ni Yohani umutwe wa 3 umurongo wa 1 kugeza kwa 21. Icyo kiganiro Yezu amwereka ko
Nikodemu agifite inzira kugira ngo abashe kumva aho agana. Nikodemu ntabwo twashidikanye ko yari yumvise Yesu Kristo akumva ibitangaza akora, kandi we yari n'umufarisayo, yari asanzwe yakurikiza amategeko, ariko kumva ko hari ikintu kindi kibuze, ashaka kurushaho kumenya mu buryo bucukumbuye. Ntabwo batubwira uko ikiganiro cyarangiye, ariko ikigaragara nuko inzira yabaye ndende. Nikodemu yari yaje nijoro atinya, ariko igihe Yesu Kristo ari ku musaraba yapfuye, ari mu bajya kumusaba umurambo kugira ngo, kandi ku manywa, ngo yavuye mu ijoro abona urumuri kwa Yesu Kristo, noneho ntiyatinye no kujya gusaba umurambo kugira ngo arigaragaza. Bivuga ngo ya nzira yo gushaka kumenya hari aho yamugejeje. Yesu Kristo rero amwereka ko iyo nyota yo kumenya ari ngombwa kandi ariyo shingiro rihamya ukwemera. Hanyuma ngaruke ku nihuse mise ngaruka ku rukundo. Kimwe mu kindi kigaragaza muntu nuko twifuza gukunda no gukundwa. Gukunda kandi hano njya nkunda kubigarukaho kenshi, ntabwo ari birenza amarangamutima, ni ukwifuriza undi icyiza kandi ukagira icyo ubikoraho gifatika. Reka nanone tushake kubisasira. Muribuka wa mukungu waje kureba Yesu Kristo, aravuga ati nanone nakora iki kugira ngo nzabone ingoma y'ijuru? Yari umukungu, yari afite byinshi. Batubwira amwe mu mavanjiri atubwira ko yari yanakurikije amategeko, ariko yumvaga ko hari ikindi kintu gifatika agomba gukora kugira ngo azabone ingoma y'ijuru. Yesu Kristo aramubwira ati genda ugurishe ibyo utunze byose uzunkurikire. Nagira ngo nkunde kurusha ibyo utunze. Atarumva byoroheye ingamiye. Muzi ko agenda ababaye, nanone byerekana ko kwa kwemera koko iyo wahuye na Yesu Kristo ntushobora kugenda uko wari umeze. When you meet Jesus seriously, you can't remain the same. Yagiye ababaye kuko hari ikintu cyari gihindutse muri we. Ariko igikomeye hariya nuko yifuzaga ko ukwemera kwe kujyana n'ibikorwa. Mu buryo buziguye umuntu yavuga ngo ni ethique théologique. Ukuvuga ngo ni ugushaka gukunda Imana ariko bijyana n'ibikorwa, kandi ibikorwa biyifuza kuba byiza. Ibango rya gatatu rindi ryo gusobanura teologiya nuko ari ukwemera Imana, ushaka kumva, ushaka gukunda, ariko noneho gushaka no gusobanura mizero yacu. Umuntu aribaza ati navuye he, ngeze he, ariko uranibaza utese nzajya he? Padiri Gatare yabigarutseho. Dushobora kwiruka muri byinshi, dushobora kujya mu masiyansi menshi, ariko ayo masiyansi hari igihe adasobanura, ntatubwira aho tugana. Dushobora kugarukira ahangaha. Dufate nanone ivanjiri kugira ngo abadukurikiye mu nzego zitandukanye babyumve. Yesu Kristo ahuye na wa mubyeyi w'abahungu ba Zebedeyi muri Matayo 20. Aje aramubwira ati ariko aba bana banjye ko bagukurikiye, ubundi wowe ubateganiriza iki? What is in it for them? Ushobora kuvuga uti umugore yari materialist, yakundaga ibintu, ariko jewe uko ngerageza kubibona afite ukwemera, afite uburyo yumvise Yesu Kristo, ariko aribaza ati ariko ubundi kugukurikira hari kibirimo, amizero yanjye ni ayahe? Bazaviramo bazagenda amara masa mutwabivuga mu mvugo y'iki gihe. Ibyo rero ngira ngo ukwemera gushaka kumva nuko ngo koresha ubwenge bwacu, hanyuma noneho gukunda, kwifuriza undi cyiza kandi ukagira ibikorwa, hanyuma n'ikizere twasanze muri Yesu Kristo. Ibyo ariko iyo tumaze kubivuga ntabwo bihagije. Nubwo dushobora kugerageza kumva Imana, ntabwo twayishyira muri aka kabuwate muri umutwe wanjye. Niho muri kiliziya n'uruhererekane rwa kiliziya tugeraho tugakoresha ijambo iyobera. Iyobera dukoresha atari uko dushaka kuvuga ngo turi ibicucu cyangwa se ngo ntitubyumva, ahubwo ni ugushaka n'ubwiyoroshye, cyangwa se mu rundi rurimi humilité intellectuelle. Nukuvuga ngo ibyo twavuga byose ku Mana, Imana irabiruta. Ndetse hari umwe mu bahanga muri filozofiya witwa Ludwig Wittgenstein yigeze kuvuga ati bya bintu tudashobora gusobanura mujye muciceka. Ngo hari byinshi koko twaciceka, ariko noneho undi musizi nawe w'umuhanga T.S. Eliot aravuga ati nibyo koko hari ibintu dushobora kuba twasobanura neza, ariko ntitwanaciceka. Mu mvugo shusho hari igihe umwana adashobora kumva neza urukundo ababyeyi bamukunda, ariko ntaciceka.
natwe rero tugenekereje kuwamenya Imana nubwo adashobora kuyishyira ngo ayivuge uko byifuza ko Imana ari nini kugirusha ibyo twavuga byose, Imana irabiruta. Ubwo rero nagira ngo ngaruke kuri icyo twavuga cyose ni ugucukumbura, bihereye ku kwemera, ariko haba hakiri inzira. Kandi ibyo bituma noneho dushobora no kurushaho kugira icyanga cyo gushaka gucukumbura. Teolojiya ariko nanone ishobora guhera ku buzima abantu babaho, kuko ntabwo ikorerwa mu cyuka, ishobora guhera mu kirere, ku bitekerezo by'abantu bishobora kuba byiza cyangwa bikeneye gusobanurwa neza, ishobora no guhera ku byo abantu bakora, cyangwa se n'imivugo ndetse n'ubuhamya, icyo bamwe bayita narrative theology. Ngo hari uburyo rero ibyo byose bishobora kudufasha kurushaho kumenya Imana. Ibyo rero iyo bishobotse noneho bigomba no kujyana n'ibikorwa. Aho niho twavuga ngo mu bumenyi bw'Imana ntabwo butandukana n'imibereho ya muntu. Ngo hari ubusabane hagati y'ubumenyi bw'Imana n'ubumenyi bwa muntu. There is a mutual and inclusive relationship between theology and anthropology. Cyangwa se mu rundi rurimi, il y a une relation inclusive entre la théologie et l'anthropologie. Ntushobora kuvuga Imana wibagiwe muntu, et vice versa. Ibyo rero nibyo na bamwe mu bahanga muri theologie bavuga bati ushaka gusobanura ubushishozi mu by'Imana n'ubumenyi mu by'Imana n'ubumenyi bwa muntu ni nk'igiceri cy'uruhande rumwe uvuga muntu, ku rundi ruhande uvuga Imana. Ibitana. Bivuze rero ngo kuri iyi nsanganyamatsiko yacu umuntu uhamye, ngo wa wundi wese utsikira muntu abahakana Imana yamuremye. Kandi ibyo nta nubwo twabitindaho, kuko noneho Imana yaraturemye iranadukunda, yigira umwe muri twe, nk'uko tubisanga mu Ivanjiri ya Yohani. Ngo niba rero hari ubwo busabane hagati ya muntu n'Imana, umuntu afite ako gaciro. Noneho yo nta nubwo yamuhaye agaciro gusa mu kirere, yafashe n'umubiri nk'uwacu. Kuvanaho umubiri wa muntu rero ni uguhakana Imana. Ibyo rero ahubwo byagombye kuba ishingiro ryo kubaha ndetse no gusigasira uburenganzira bwa muntu, kuko Imana yabuduhaye. Ikindi umuntu yagarukaho muri teolojiya ni uko ibikorwa bigaragara ahubwo byerekana kwa kwemera na kwa kumva. Reka ntange urugero. Umwe mu batagatifu benshi bazi, Mutagatifu Francisco, yigeze kuba ari kumwe n'undi muvandimwe we, bari mu nzira bagenda, hanyuma bagenda bafasha imfubyi, bagenda bafasha abapfakazi, bagenda baganiriza abantu. Hanyuma wa muvandimwe aramubwira ati ariko ko twavuye mu rugo tugiye kwigisha Ivanjiri, tukaba twiriwe muri ibi bikorwa byose, turigisha Ivanjiri ryari? Francisco aramureba, uracyafite inzira yo kugenda. Ibi byose twakomeje gukora twariho duhamya Imana. Kuvuga Imana ntabwo ari ukuyivuga kuri altari gusa. Cyangwa se dushobora no guhita dufata urugero rwa Mutagatifu Laurent twijije mu byumweru bishize. Mutagatifu Laurent baje kumwica, hanyuma aravuga ati mu makanya nzabereka ubukungu bwa Kiliziya. Hanyuma arangije ibyo yari afite abisangiza abakene. Bagarutse nyuma y'iminsi 3 aravuga ati dore ubukungu bwa Kiliziya. Ngo mu bushishozi no gusesengura iby'Imana ntabwo dushobora kwirengagiza bandi badafite ibyo dufite, ahubwo bakabaho mu buryo bwuzuye. Papa Francisco anabigarukaho nawe ati ubucyo dukeneye ntabwo ari ibintu byo mu kirere gusa, ahubwo ni ubusesenguzi mu by'Imana buhuye n'ibibazo abantu bibaza. Ntimube musubiza ibibazo abantu batikibaza. Hanyuma ku bapadiri bashobora kuba bakurikiye ndetse n'abandi bari mu butumwa butandukanye, umupadiri umwe yigeze kujya kureba musenyeri we, aramubwira ati ariko nyiricyubahiro musenyeri, wanyoreje ahantu hatagira amazi, ubu no kubatiza ni ikibazo kandi nta mazi tugira, kandi amasomo nize mu Nyakibanda ntabwo bigeze binyigisha ko ngomba kujya gucukuza amariba.
mwamvanye hariya hantu. Hanyuma Musenyeri aramureba aramubwira ati none se kuzi ko udashobora kubatiza nta mazi ahari, nagira ngo nkwibutse ko kubaka amariba nabyo biri mu buryo bwo kwamamaza ivanjiri kugira ngo abantu babeho neza. Kandi ngira ngo ibyo ntibitandukanye n'ibyo Yesu Kristo avuga ngo naraje kugira ngo bagire ubuzima kandi babugire bwuzuye. Muri Yohana umutwe wa 10 umurongo wa 10 ngira ngo na nyiricyubahiro Karidinali wacu niyo nsanganyamatsiko yafashe ubuzima bwe. Rwango rero teologiya ntabwo ishobora gutandukana n'uburyo umuntu abaho. Icyo umuntu yakigarukaho, ariko none bikagaragarira mu bikorwa. Yesu Kristo arabivuga neza agira ati ikizatuma bamenya ko mu nkunda mwamenye mu nshaka mu buryo mubana ukundana. Yohana umutwe wa 13:34. Ndumva rero muri make ari aho ukuntu umuntu yasobanura icyo teologiya ari cyo, uburyo ihuye n'ubuzima bwa muntu kandi ko igomba no kugira ikikora kuri societe ya muntu. Ndetse wanatubwiye n'icyo atari cyo. Ndetse n'icyo atari cyo. Yego nyakubahwa Padiri, nagira ngo ese iyo teologiya irimo ibice bitandukanye nibyo bihe. Urakoze, ni ikibazo cyiza kuko kuri babandi bumva ko teologiya ari ibintu by'abapadiri gusa, nagira ngo mpere ko iyo umuntu agiye kwiga ubuganga cyane cyane ugiye muri specialisation, habaho kwiga iby'abana, habaho kwiga iby'ababyeyi bagiye kubyara, habaho kwiga iby'umugabo cyangwa se indwara zo mu nda. Na teologiya rero cyangwa ijisho gusa, cyangwa ijisho cyangwa ugutwi cyangwa se ENT bihuje ukabyiga n'imyaka n'imyaka. Kuri babandi rero bakeka ko ni mu bushakashatsi mu by'Imana bati igihe, nagira ngo mbatumire. Buriya naho hari ingingo zitandukanye. Ushobora gufata umwanya ugashaka kumva uwo Yesu Kristo ari we, icyo bita Christology. Ndetse mu ibaruwa ya mbere Papa Benedicto yanditse Deus Caritas Est, aravuga ati mbere ikintu cya mbere nagira ngo nshishikarize abashaka gucukumbura Imana ndetse nuko atari ibintu byo mu kirere gusa, ahubwo no kubanza kumenya Yesu Kristo n'uwo ari we kandi ugwa mu buzima bwawe. Ubwo ni nkaho muri teologiya uri kuyita nka mwamba rwose, n'indi mwamba. Iyo rero Christology Padiri Gatare yabigarutseho, kumenya Yesu Kristo wavutse akabaho agakora ibitangaza agapfa akazuka, niryo shingiro. Ibi ahubwo none ibyo ngibyo nibyo bishobora no kudufasha kumva ibindi bice, ubutatu butagatifu, la Trinité, kuko Yesu Kristo aduhishurira uw'Imana ari we. Hanyuma noneho tukabasha no kumva n'ibindi bice, Roho Mutagatifu, pneumatology, cyangwa se tugashaka n'uburyo twumva umubano w'Imana na muntu, la théologie anthropologique, cyangwa se uburyo hari ukandamijwe kandi Yesu Kristo atubwira ko ivanjiri igomba kutugira abanyabwigenge, la théologie de la libération, amizero yacu yaho tugana, l'eschatologie, cyangwa se n'izindi na kiliziya. Ese kiliziya umuryango w'Imana, spiritualité, ariko buriya ni branche ikomeye nyine ni byanditswe bitagatifu teologie biblique. Ibyo rero byose rwango umuntu ashobora kujya mu gice kimwe cyangwa akajya muri bibiri cyangwa se akabihuza, bikaba byafasha uburyo abasha kumva Imana. Yego nyakubahwa Padiri, nagira ngo noneho mutubwire ingingo z'uko teologiya icyerekezo umuntu wuzuye hano mu Rwanda, ariko ubwo ibyo bijyana n'ikindi gikomeye kuko mu gihugu cyacu hari ibintu tudashobora kwirengagiza. Urebye biri mu mutima w'iki kiganiro kumva ibyo bibazo by'iki gihe tudashobora kwirengagiza, ariko nawe umuntu ushaka gucukumbura, ushaka kugira ngo ubwenge bwe ase naho agenda bugaburira ni hehe yerekeza. Izo ngingo z'uko teologiya y'icyerekezo umuntu wuzuye hano mu Rwanda, ariko n'ibibazo tudashobora kwirengagiza hano mu Rwanda nibihe. Urakoze cyane Padiri, ni ikibazo cyiza. Mu Rwanda rufite amateka manini, harimo ibyiza harimo n'ibigoye. Ni ikibazo cyasaba kwandika n'ibitabo byinshi. Kukivuga mu minota mike rero nagira ngo n'abatwumva bumve ko umuntu atavuga byose, no gukomoza kandi no kumva gusaba abatwumva kugerageza kubyumva neza,
u Rwanda ni igihugu dukunda, ni iwacu. Kiliziya yagizemo kwamamaza ivanjiri nuko abanyarwanda bamenya Yezu Kristo. Ariko ni n'igihugu gifite abanyarwanda bafite ibikomere kandi mu nzego zitandukanye. Mu gushaka rero ubumenyi bw'Imana, ubuhanga mu by'Imana, ntabwo ushobora kuba wakora teolojiya ngo wibagire ibikomere by'abanyarwanda. Ibikomere by'abanyarwanda munagerageje kubivuga mu mpande zitandukanye ni byinshi. Ngiye kuguca mu ijambo ariko ntakabije ko hari n'inyandiko yawe ikomeye ubona ufasheho umwanya munini ngo sinshobora gukora teolojiya umugongo wanjye nguteye, ndetse na Yohani Batista Metsa akora kuri jenoside y'abayahudi, umugongo wanjye nguteye Nyamata. Wavugaga urwibutso rwa Nyamata rwa jenoside. Utungubu ntabwo nakora teolojiya nteye umugongo, hari ahantu ngomba kuhareba nkagira icyo mvuga kuko nkaho hatabayeho nkaho hatabayeho. Yego, mwakomeza. Urakoze cyane no kunyibutsa iyo nyandiko ndetse no kubivuga mu buryo bwaguye. Iyo nyandiko nayigize nyuma y'uko abayezuiti n'abandi turi kumwe twashyize hamwe inama mpuzamahanga dushaka uburyo twacukumbura uburyo twafasha abanyarwanda kurushaho gushikama mu kwemera, ndetse tukibaza niba naho twaba tutaragenze neza kugira ngo tubikosore tugire kiliziya ihamye. Muri iyo nama twari twatumiye abasenyeri batandukanye. Nihuse mu mwanya dufite mukeya, umwe mu basenyeri yaduhaye umukoro. Aravuga ati nigeze kurangira misa, yarahumuje maze gusoma misa, umukristokazi uzi ubwenge araza arambwira ati nyiricyubahiro Monseigneur, bishoboka bite ko muri uru Rwanda n'amateka yacu harimo n'ibyiza byinshi kiliziya yakoze, bishoboka bite mu byo tuvuyemo ko twakomeza gusoma misa nk'uko byakorwaga mbere? Musagire ntabwo yumvise ikibazo, arambwira ati uragira ngo tuyisome ngo turagira ngo se turahindura Yezu Kristo se utatu butagatifu ntabwo turasubira kuri altari. Sura kuri altari. Arambwira ati icyo ntabwo ari cyo nshaka kuvuga, ariko numva twagombye kurushaho gucukumbura. Ntabwo mbivuga ngira ngo ngaye kiliziya, uwo mubyeyi bivuga, ariko mu byo twabayemo twagombye gusubiza amaso inyuma. Faisons un recul, twibaze neza turebe niba imbere hazaza noneho twaba twigiye ku mateka twagize. Musenyeri aramubwira ati yaratubwiye ati icyo ni ikibazo cyatumye nkomeza kwibaza si il ne faut pas réinventer la théologie au Rwanda, uburyo twemera. Nyuma mbise nabihuza n'ikibazo warubajije ko umuntu atakora teoloji umugongo wawuteye Nyamata. Nyamata ni imvugo shusho, uretse ko nibaza ko n'abanyarwanda benshi badukurikiye bayizi, ariko Nyamata ishushanya byinshi. Nyamata ishushanya benshi bishwe muri jenoside yakorewe abatutsi. Nyamata tuyaguye ishobora gushushanya abo bose batazi aho umwana wabo yaba ari kubera ko batigeze bamubona. Nyamata ishobora gushushanya abo babyeyi batewe sida mu byago twagize muri uru Rwanda rwacu. Nyamata ishobora kutwibutsa abo babyeyi bari bohereje abana babo ku rugamba ntibongera kubabona. Nyamata ishobora gushushanya abo babyeyi cyangwa abana bakuze, ababyeyi babo bari muri gereza. Nuko kugira ngo nagira ngo nagure Nyamata ishushanya za Nyamata zose ziri mu Rwanda. Kandi ibyo bikaduhamagarira cyane cyane ukora teoloji ko yirinda kuba yaba umuntu ukora teoloji ivangura. Ngo niba koko ari umuhamagaro Nyagasana guhaye, ahubwo wifuza ko ukugezeho ahura na Yezu Kristo mbere na mbere, ndetse uwo yawe ari we wese. Niyo Nyamata rero niyo nshaka gushushanya ko ishushanya byinshi, ububabare, ibikomere, jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Ntushobora rero gukora teoloji muri uru Rwanda rwacu wirengagije ibyo bikomere. Nicyo nshaka kugarukaho. Gukiza ibyo bikomere bisaba yuko teoloji yacu ishingira ku kuri,
Padiri Gatare yabigarutseho ndetse biri no mu ivanjiri, gucukumbura ukuri kw'amateka yacu, kuvuga ngo théologie qui va de pair avec l'histoire. Kandi ibyo ntibivuge gushima uhuha, ahubwo ugashaka ndetse ugashaka uburyo nawe ubikoze utagira aho ubogamira, ahubwo ushaka ko byazafasha buri wese ubu ndetse n'igihe kizaza. Kuko imvugo ari igice bituma n'ubundi igira bihagamye. Ariko ntabwo bivuga nko wigisha ubanza nawe ukabyibwira. Ntabwo ari ibintu ubwira abandi kandi nawe uri muri abo bagize ayo mateka ubona ubanza ukabyibwira, ahubwo ukabisangira n'abandi kugira ngo murusheho kubona icyerekezo. Aho rero niho ngira ngo cyane cyane n'abacukumbuzi n'abo dufite mu maseminari barimo biga, bisaba ko duhuza n'ibibazo byacu by'Abanyarwanda. Niba urimo kwitegura kuzaba padiri, niba uri padiri, rimwe na rimwe hari igihe ubusesenguzi mu by'Imana cyane cyane uhereye ku mateka twagize, ushobora kuba hari ibibazo rimwe na rimwe utabashije gucukumbura. Muri iki gihe turimo rero, niba ugiye kuba wabaye padiri kandi ukaba uzita ku bana b'imfubyi mu mateka yacu twagize, niba ubaye padiri ukaba uzita ku bapfakazi, no mu gufasha abarerwa bigomba kujyana n'ibibazo ndetse n'abo uzigisha. Ariko noneho si n'icyo, bisaba nako nawe wiga teoloji cyangwa se mu teologien ugomba kubanza guhinduka. Ukuvuga ngo ubereyeho Imana n'abantu. Ndirago ndabyibuka duhabwa ubupadiri. Bisaba rero ko wivanamo ko hari ahantu wowe wumva ubogamiye, uri umuntu w'Imana. Reka ntanga urugero. Hari umwe mu bapadiri b'inshuti yanjye wigeze kumbwira ubuhamya, ambwira ati hari umukristo kazi waje kundeba hano ababaye cyane. Ambwira akababaro ke, ambwira ibyo yanyuzemo, nyuma ndangije no nzase kuvuga ibi ngibi ukavuga abangaba kandi nanjye ndiwe. Arangije wa mukristo kazi aramubwira ati padi, uriya rero ntabwo ndi umunyabwenge buke, je suis pas naïf. Nagira ngo ubwire ko naje kukureba mbere na mbere kubera ko nzi kuri umuntu w'Imana, kandi ko nifuza ko wamfasha kugira muri uru rugendo. Yari yamushatse kuvuga ngo ntunsindagire mu bibazo nsanzwe nzifite. Ngewe rero naje nzi ko uri umuntu w'Imana, kandi uko nkubona mbona uri umuntu w'Imana, wamfasha rero kugenda muri uru rugendo. Nkwango rero n'abashaka Imana, abigishwa mu maseminari yacu, nabo bisaba ko duhinduka nk'uwo mupadiri. Hanyuma noneho gukora teolojiya muri uru Rwanda rwacu ihuye n'amateka yacu, bigomba no kujyana no kwigisha ubutabera, ukuri no kubabarira bijyanye n'impuhwe, ubwiyunge. Ibyo ngibyo bigomba kujyana, atari ingingo imwe gusa. Reka bahe urugero. Nize muri Amerika njya gusura musée mu mujyi wa Washington, aho bafite urwibutso rw'abasirikari baguye muri Vietnam. Imbere y'urwo rwibutso hari abasirikari babiri barimo baganira. Hanyuma umwe abaza undi ati, ese waba warigeze wibagirwa ibyatubayeho muri Vietnam? Undi arasubiza ati, sinshobora kubyibagirwa, sinabyifuza, kuko aho ngaho naba ntakiri umuntu. Hanyuma wa wundi aramubwira ati, rero nagira ngo nkwibutse ko ubu noneho abantu bo muri Vietnam nawe bakugize umugororwa. Ngo ushobora kuba turi hano muri Vietnam, hano muri Washington, ariko warafunzwe muri Vietnam, uracyari muri gereza. Ubuzima bwa imyumvire iracyari muri iyo myaka. Teolojiya yacu rero yagombye gufasha abantu nabo kudaheranwa n'amateka n'ububibi bw'amateka twaranyuzemo, ahubwo gashaka uburyo biba ibyubaka. Umwe mu ba theologien cyane cyane ugaruka kuri ibi bintu by'ubwiyunge witwa Robert Schreiter, ni uvuga ati, to forgive is not to forget,
but it is to decide to remember differently. Kubabarira ntabwo ari ukwibagirwa, ahubwo ni ugufata ingamba yo gushaka kwibuka mu buryo bwubaka. Reka dufate urugero rufatika. None se twese nitwibuka Mandela uvuye muri gereza imyaka 27, iyo aza gushaka kuba umuntu wihorera cyangwa se ngo azize abantu ibyo bamukoreye, Afrika y'Epfo iba yaragiye he? Yashatse uburyo rero yubaka, baracyafite inzira, ariko yashatse uburyo yubaka Afrika y'Epfo ayihaye icyerekezo. Urwo ni urugero. Mu gushaka gucukumbura iby'Imana rero cyane cyane kuri iyi ngingo y'ibikomere abanyarwanda bafite, ni ukwibuka ko ni nko kuba mu cyumba gifungiranye, hanyuma hakaba nta oxygen irimo, nta mwuka mwiza urimo, ugafungura akadirishya gatoya, umwuka mwiza ukinjira, utangira kubona ko atmosphere yo mu cyumba irahinduka. Iyo rero nk'abashakashaka gucukumbura mu by'Imana, ayo magambo nyakura kuri Desmond Tutu ubwo yafashaga abo muri Afrika y'Epfo, ibyo turabikeneye. Ndumva rero kuri iyo ngingo umuntu ntago yaba yikoreye ubutabera buhagije, cyane cyane na sensibilité y'igihugu cyacu, ariko ndibaza ko niba koko ducukumbura iby'Imana cyane cyane ndetse n'abari mu mashuri yacu, mbere na mbere no guhinduka no gushaka gukora theology itavangura. Ndagushimiye rero Padiri Marcel, ndagushimiye nawe Padiri Tarsise. Ubu tugeze ku musozo w'icyiciro cya mbere cy'iki kiganiro, mwakoze kudufasha kubona ishusho rusange y'ikiganiro cyose, ndetse Padiri Marcel ukibutsa teologiya icyo ari cyo, icyo atari cyo, ndetse n'ibibazo by'ingutu duhangana nabyo muri iki gihugu cyacu, nuko iyo teologiya ikwiye gushinga imizi hano mu Rwanda by'umwihariko. Tugeze rero kuri uwo musozo w'icyiciro cya mbere. Mu kanya turaza gutangira icyiciro cya kabiri cy'iki kiganiro, Padiri Pascal atwibutsa uko mu gihugu cyacu noneho byifashe nk'umuntu uri mu burezi, mu nzego z'uburezi, n'umuyobozi wa seminari, akaba anafite n'ahandi henshi yagiye anyura. Aratwereka uko iyo teologiya mu gihugu cyacu yakwiye kurushaho gushinga imizi.